It's alright from Diego. Nanone ni Black Hirwa alias Kia Muhammad. Ndagarutse ya nkuru n'ubundi rero, noneho niyo ngarutsemo, ntucikwe rero. Ewan, abantu bose batweretse urukundo mu cyumweru cyashize, batweretse ko badukurikiranye, comments zanyu twarazibonye, twarishimye, turavuga ati gono televiziyo yacu Rwanda 24 irakurikiranwa, abantu bakatwereka ko rwose inkuru tuba twashyizeho baba bayitayeho, iyo nkuru baba bagiye bagira ibyo bayivugaho. Ni ubusesenguzi bwacu budafite icyo butwaye ku bw'undi muntu uwo ari we wese, yaba ubwawe yaba ubwanjye, tubuhuza hamwe tugashaka umuti. Noneho rero ya nkuru ubu tugiye kuyisubukura mu kanya gatoya. It's alright from Diego to the Pay, ni wa muntu wanyu Ewan Black Hirwa alias Kia Muhammad. Nanone ndahari kugira ngo dusesengure iby'uyu munsi. Ubu ngubu noneho icyo mbazaniye ni rutura, ni karahabutaka, ni icyago, ni igitangaza. Reka mbabwize ukuri ko ubu ngubu uramutse uvuze ngo network yayo ntimeze neza, ibwirize, shaka aba engineer, shaka ukuntu bigenza ku buryo utari buze kubona amakaraza, ikintu kivuga ngo amashusho ntameze neza. Nyarukira ahantu baguhereze network nzima. Dufite abatekinisiye bacu, twakurangira ahantu wagenda ukabasanga. Genda kuri rwa Kateke hariya, urasanga umutekinisiye umeze neza akumanukane internet nzima, ibyo by'amakaraza biveho, igitekerezo cyawe kitugereho neza, ariko dusubirikanye neza. Inkuru yacu itangiriye aha.